sasaba iyi ni nig radio muna muna fm akaba ari umwanya w'icamake z'amakuru mu kinyarwanda iz'amakuru mu kinyarwanda ni buri munsi kuva kuwa mbere kugeza ku wa gatanu isasa ba z'amanywa ni isasa ba zuzuye muri sitidiyo za enigi radiyo ni umwanya w'inshamake z'amakuru agezweho muri aya masaha yanditseho piyeri bihibindi acp Boniface Rutikanga yagizwe umuvugizi wa polisi y'urwanda asimbuye cp john Bosco Kabera. boso Boniface Rutikanga yagizwe umuyobozi w'ishami rishinzwe itangaza itangazamakuru bubanye akaba n'umuvugizi mushya wa polisi y'u Kabera wabaye umuvugizi wa polisi y'urwanda mwaka wa 2018 yasimbuye ya Numwe no rero mu bantu babanye neza ni tangazamakuru by'umwihariko yafashije igihugu cyane mu bihe byari bikomeye bya covid cumi n'icyenda kabera benshi ntibazamwibagirwa atanga amabwiriza yaguma mu rugo kugera mu rugo ari samoya yanagaragaye cyane mu bikorwa by'ubukangurambaga bya polisi birimo nko kurwanya inkongi egera y'amahoro ndetse n'ibindi acip bonifasi rutikanga umuvugizi mushya wa polisi y'igihugu yari ashinzwe ishami rirebana n'ibikorwa by'abajya mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye yakoreye ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye York muri leta zunze ubumwe za amerika mu ishami rya polisi imyaka itandatu cp john bosco Kabera wari umuvugizi wa polisi y'u rwanda akaba yagizwe umuyobozi ushinzwe ibigo byigenga bishinzwe kurinda umutekano naho muri aka kanya mu karere ka bugesera harimo kubera inama ya komite mpuzabikorwa yitabiriwe na guverineri w'intara y'iburasirazuba Emmanuel gasana inzego z'umutekano psf urubyiruko abagore n'abafite ubumuga ndetse na ba mudugudu n'abandi basaga igihumbi ni mu bukangurambaga bwiswe bugesera y'ubudasa isuku hose ihera kuri nge naho abaturage bo mu kagari ka rukoko mu murenge wa rubavu mu karere ka rubavu babyutse babona umurambo w'umusore utaramenyekana imyirondoro ye basanze mu murima yakuwemo amaso bagakeka ko yishwe uyu murambo wabonetse mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya mirongo itatu kanama mu mudugudu wisanga no mu kagari ka rukoko umuturage wageze bwa mbere kuri uyu murambo yasanze baborosha imigozi y'ibijumba ariko hari ibice hari ibice bigaragara akibubana amenyesha abandi baturage nabo bahise biyambaza inzego abaturage baramukiye aha habonetse uyu murambo bavuze ko uyu musore batamuzi muri aka gace ku buryo batapfa kumenya uwo ari we uyu musore mu kigero cy'imyaka makumyabiri n'itanu basanze kandi yakuwemo inkweto ndetse aha babonye umurambo we bakaba batigeze bahasanga ibimenyetso bigaragaza ko yiciwe aha nk'amaraso cyangwa ibindi bagakeka ko yiciwe ahandi ubundi ababikoze bakaza kujugunya umurambo we muri aka gace naho igisirikare cya gabo cyatangaje ko cyayiritse ku butegetsi ari bongoarmase amasaha make abitangajwe ko yegukanye amatora y'umukuru w'igihugu ku majwi mirongo itandatu nane n'ibice makumyabiri na birindwi ku ijana mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu nibwo komisiyo y'amatora muri gabo yatangaje ko ari bongo yatsindiye manda ya gatatu nyuma y'amasaha make bitangajwe kuri televiziyo y'igihugu hasi hajyaho itsinda ry'abasirikare bavuga ko bahiritse ubutegetsi bw'uyu mugabo aba basirikare bayobowe na generale burise oringwingwema warukuriye ingabo z'abarinda umukuru w'igihugu bavuze ko batesheje agaciro ibyavuye mu matora kuko yakozwe mu buryo butanyuze mu mucyo uretse guhirika ubutegetsi bwa perezida bongo aba basirikare batangaje ko bafunze imipaka ndetse basesa n'inzego z'ubutegetsi zari ziriho muri kiriya gihugu bavuze ko ibyo bari gukora byose biri mu izina ry’igisirikare cya gabo ndetse n'izindi nzego z'umutekano kugeza ubu ntiharatangazwa atangazwa umusirikare uyoboye iki gikorwa cyo guhera ubutegetsi bwa bongo ariko bikavuga ko ari ari uyu musirikare witwa generale Brice Olingwi ngwema hagati aho abaturage b'iki gihugu bigabije imihanda bagaragaza ibyishimo byabo ibi byishimo kandi bikaba bikurikira kuba mu gihugu hasubijweho interineti no guhamagarana byari bimaze iminsi cumi n'itatu bifunzwe na leta mu rwego rwo kurinda imigendekere myiza y'amatora aya majwi n'ayo baturage bari bari kwerekana ibyishimo byabo mu mujyi wa librevire mu gihugu cya gabo mu kanya gato cyane tuvuye mu gihugu cya gaborika twerekeze muri kenya abaturage bo muri iki gihugu bamaze iminsi bagaragaza no, ko bafite ikibazo cyo kutabasha kubona udukingirizo tw'ubuntu nk'uko byari bisanzwe ibintu bemeza ko bishobora gutuma indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ziyongera ni ikibazo na guverinoma ya kenya yagaragaje ko izi ndetse ivuga ko giterwa n'uko bamwe mu baterankunga batanga utu dukingirizo tw'ubuntu no, n'amafaranga twagurwaga bagabanutse umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe gukumira ibyorezo muri kenya dr row fuleibone yavuze, yavuze ko nubwo bimeze gutya abaturage bashobora kuyoboka amaduka kuko udukingirizo tugurishwa two duhari yavuze ko uretse abaterankunga bagabanutse hari n'ikibazo cy'uko amafaranga leta yajyaga ishyira mu bikorwa byo kugura utu dukingirizo tw'ubuntu yashowe mu bikorwa byo kwirinda icyorezo kovid cumi n'icyenda dr low fleibone yavuze ko iki kibazo kiri kuvugutirwa umuti kuko hari no gutekerezwa uburyo inganda zikora udukingirizo zazanwa muri kenya abaturage bakajya batubona ku giciro cyo hasi cyane mbere y'iki kibazo muri kenya ahahurira abantu benshi nko muri kaminuza mu masoko no mu bitaro hashyirwaga udukingirizo tw'ubuntu ku buryo abadukeneye bashobora kutubona byoroshye ntahantoreje inshamake z'amakuru yari ari kuvugwa muri aya masaha amakuru ku buryo burambuye ku isaha kumi n'ebyiri z'umugoroba nitwa piyeri ibindi ndabashimiye izi zari mu cama ke z'amakuru mu kinyarwanda amakuru ku buryo burambuye niisaa kumi n'byiri z'umugoroba